Krista kuzgabavandimwe iyo ndirimbo yahimbwe na Padre Fabian Hagenimana iyo nifuje gutangiza ku kwezi kwa gatandatu mu kwezi kwahariwe umutima mutagatifu wa Yesu Kristo. Turabizi ko mu mvugo z'abantu bose ijambo umutima risobanura ibintu bibiri bikomeye. Icya mbere, umutima usobanura amarangamutima ya muntu wese. Uvanga mu mutima w'umuntu hamwe ibyishimo, hamwe nihombiramo kwabara, nihombira umunezero, niho wumviramo kugira impuhe, niho wumviramo gutekereza abandi, niho wumviramo imigambi igukora ku mutima, nyine umutima unyahugarukamo. Icyo ni ikintu cya mbere umutima usobanura. No muri biya rero umutima usobanura uburyo Imana ifite umutima nyine utwerekeye, uburyo Imana yifuza kutuba mu rwose, uburyo Imana itwiyumvamo, uburyo Imana yifuza ko tubaho turi bazima kandi tukaba turi abana bayo. Icya kabiri, umutima usobanura urukundo. Mu moko yose y'isi, mu miryango yose y'isi, yewe umutima ufite icyo kintu. Ntabwo urenga inyama, irenga inyama y'umutima ukajya mu kindi kintu kitari inyama, kivuga urukundo nyine. Kandi noneho ntibiye gusa mu migire yacu isanzwe, ugasanga noneho bihuje, ni ikintu gihuje amoko yose y'isi. Niba ngo tubuze rero umutima wa Yesu, tuba turi kuzirikana rwa rukundo Imana yadukunze, kugeza n'ubwo itanga umwana wayo kugeza ku ndoro, kandi nakemera kudupfira kubera urukundo adufitiye. Kuzirikana umutima wa Nyagasani Yesu Kristo rero ni ukubona urwo rukundo rw'Imana. Umwe Paulo mutagatifu atubwira ngo nta kintu na kimwe gishobora kudukura mu rukundo rw'Imana, kuko yaradukunze idutangira n'umwana wayo. Muri uku kwezi rero kwa gatandatu, ukwezi kwa Kamena, uwo mwanya kuri two kurushaho kumva uburyo Imana idukunda, kandi ko yifuza ko umutima idufitiye, umutima utavangura, umutima utagira ushyira ku ruhande, ko nawe wahinduka umutima wacu twebwe nyine abemera, naho tukajya bizadushobokera. Ni tumenya kwemeza kuva makuru ayo masoko y'ubugingo nyine, ayo masoko y'umutima wa Yesu, akaba ari yatuma ibitugonga, ibitunanira, cyane cyane ibitamira urukundo rwacu, cyane cyane ibituma amarangamutima yacu ataba yandi yerekera ku Mana ngo yerekeye no kuri bagenzi bacu, byose bihindurwe n'uwo mutima wemeye kumena amaraso yawo ku musaraba kugira ngo ashobore kuducungura. Ndabibutsa rero ko umutima ari naho Roho w'Imana akorera. Buri iminsi tugenda tugana ku munsi mukuru wa Pentekosti, umutima ni ikimenyetso nyine cy'aho Roho w'Imana akorera muri twebwe. Rero duhindure mwerekeza imitima yacu kugira ngo igende irushaho gusa n'umutima wa Kristo,
ahari nibyo tubanabitaniza bikadutsinda mu mvanire yacu abantu nabandi iyo bishobora guhindurwa nyine nabo nuko zatwifunguriye roho mutagatifu uwo mutima rero ugira impuhwe uwo mutima uhangayikira ubushyo bw'Imana uwo mutima utuma udashobora kugira amahoro mu gihe cyose wumva kutakoze icyo ugomba gukora niwo dusanga na Paul mutagatifu mu ijambo yavugiye imileto asezera ku bakristo babo muri kiliziya ya Efeze aragaragaza rwose ko umutima we uhangayikijwe n'uko agomba kugenda akababazwa n'uko intama ze abo yabanye nabo hafi imyaka itatu bashobora kuzaterwamo n'ibirura bikabacagagura umuyobozi w'abantu umutegetsi umusaseridoti yagombye kugira umutima wo kuvuga ngo ubushye Imana yanshinze ntabwo nshobora kubuvamo kuko ariko se ngeze hehe nyine nirukana ibyo birura bishobora kuza bikabushwanya gusa noneho ukajyana n'ahantu wumva nyine uhangayikishijwe n'ubwo bushyo bw'Imana utari gushobora wenda kunagura ngo ubugeze aho ugomba kubugeza Paul mutagatifu ikibazo yari agifite niyo mpamvu rero yagumya kuvuga ati nyabune ijambo mwanyumvanye ni rimwe muzirinde abigisha b'inyoma bagiye kuza muri mwebwe kandi koko muri isi turimo ya none hadutse nk'abigisha b'inyoma benshi cyane kubera ko bafite akarimi karyoshye abantu benshi bakabahomboka mu nyuma bakabakurikira aratubwira rero nyine nya Paul mutagatifu ko tugomba kureba ukuntu abigisha b'inyoma tubatsinda ngo tukabatsinda dukoresheje ijambo ry'Imana kubatsinda dukoresheje ijambo ry'Imana iki ni kidufasha kubatsinda no gusenga dushishikaye ibyo Paul mutagatifu yabitubwiye nyine mu yandikiye na 10 byakozwe n'intumwa mutwe wa 20 kugeza ku 38 noneho biri kuzuzwa rero n'ijambo ry'Imana ryo mu ivanjili yo no munsi kwa mu ivanjili ya Yohani nyine mutwe wa 14 kugeza kuri 19 mbuze rero ko ikidushoboza kuguma dukomeye gukomera ku mutima nyagasani Yesu Kristo harimo gukomera ku isengesho gukomera ku isengesho kugira ngo duse na Yesu isengesho ryo riduha gutsinda amacakubiri kuko iyo uri gusenga Imana ikwereka byanze bikunze ko nabandi bose ari abavandimwe bawe noneho ukabakunda bose nkaho bakabaye wowe ubwawe muri ivanjili Yesu ubwo arahindukira akabazi ko amacakubiri ariyo ntwaro ya mbere ikomeye cyane Sekibi akoresha noneho arahindukira agasabira abazamukurikira ati ni ukuri Mana Data Yesu ubwira se nazi neza nyine ko amacakubiri ari intwaro ikomeye cyane gusenya ibyubatse biroroha cyane kandi cyane bigendeye ku macakubiri icyabaje rero nuko ababisenya babisenya ariko ajye kubona ukona ntacyo bari kubisimbuza umuntu wenda sanka abantu wenda basenga bishimye banezerewe noneho akabazana nk'amacakubiri yamara kubasenyagura ukabona nta n'ikindi asimbuje niba bati nibura ngiyeho bimwe ngiyedere kibisimbuye niki ukabona nyine uhapfa ukabona Yesu arahindukira agasabira abamukurikiye bose yewe nawe turimo ababwira ati rwose Mana Data abantu ubarinde nyakibi ngene yagize kubahuriza hamwe abana bose wabo wampaye bose Yesu yabahurije hamwe ariko ntabwo yamubuza ko icyagomba kubabwira kibabwira kugira ngo kumye kugenda abasukura noneho akabwira ati birumvikana ntihashobora kuburamo banyagucibwa nagucibwa nyine umwana avukiye ubucibwa yavugaga Yuda ariko nuvuga no mu nzira zo muri ubutumwa dukora bwose niba yari afite intumwa 12 imwe ikamugambanira bizagenda bite nyine niba abantu ari 200 bingahe ntihashobora kubura nyine nk'abagambanye ariko ikinyenzi nuko umurimo w'Imana ukomeza kandi n'ubushinga kubamya gusaba ko umwe ari bwo bugomba kuganza
mbere y'ibindi byose. Yesu rero avuga ko ikizadufasha gutsinda, nyine nawe bigarutseho, ari ugukomera ku ijambo rye, kugira ngo aho banyuze bamukurikira bose bajye barangwa n'urukundo. Ubundi akavuga ati, Imana itudawe ubarinde, ubarinde ikibi, ubarinde na sekibi. Imana iturinde ikibi. Turi mu bihe rero ujya kubona ukabona nk'ikibi cyiganje, ukabona n'ababi bakabona basa nk'aho bari gutera imbere, noneho ukagira ngo hari wenda Imana nta jambo ikibafiteho, ukaba wakwibwira uti bariya abantu ko mbona n'ubundi byaba ari byo bitera imbere, ko mbona ababiba inzangano n'amacakubiri ari bo ubona ba, oya ntukibeshye, nta mutima uri nk'amacakubiri ushobora kwigiramo ibyishimo. Niya abeshya ngo arasenga umutima we nta mahoro umuha, kuko nyine hari ikintu kiba cyarapfuye muri we. Dusabe rero ko muri uku kwezi kwa gatandatu umutima wacu waba nk'uwa Paulo mutagatifu, kugira impuhwe cyane, kubabazwa n'abantu nyine badakunda urukundo, badakunda ubumwe, badakunda ko abantu babana, ariko cyane cyane nyine tunisunge, tunasabe ko umutima nyagasani Yesu Kristu uduha n'ubutwari bwo kwamamaza ahantu hose urwo rukundo ruva ku Mana. Imana ibahe umugisha kandi turushaho kwisunga uyu mutima waduhanaguyeho inenge zose, ukaduha kuba abana b'Imana.